Kugira ngo byandike ibintu byose murabizi mwe murifata mugakubita mushiki wacu, murifata mugakubita mushiki wacu, mukazana abantu bose muzamuye kare. Hano habamo ibisabo, muri ibisabo. Mwe muri ibisabo, turebe ziriya bifi muruzi. Iyo bavuze ngo wicare wowe urasutama, bivuze ngo wicare urasutama. Hano uri muri toilette. Hari icyo mbabarira, ndakwinginga. Urabona atari satani imwe mbi. Ndebera noneho ndagapfa iki gihe. Ma inka data, turashize none kandi ibyari imikino biravamo ibintu. Uraramuka ntabwo uvuze. Ufite. Si ubundi ubwo mwaje tukajya kumukubita koko? Uramukubise. Nase ndimo ndataka n'ababaye. Ndi mu gahinda kuko Elisi yanze kuniza phone, ariko nawe reka numva ko habaye iki. Nyine nari ndimo ndagenda, reba hahandi ruguru hirya yo kwa Nza kwa Mukamana. Umva se shu, umva se bebe, umva se yewe. Yego mwana, izo nnyo zirenze aho byeri rwose. Umva se ngo numubwire shu, noneho umva se witwa hariya siza wadi Ukora ku ibere. Noneho ndagapfa iki gihe. Ndakoze umutwe w'intoki. Ku ibere rya Ma inka data, turashize none. Ziba ansakuriza. Hari icyo mbabarira, ndakwinginga. Urabona atari satani imwe mbi. Ndebera noneho ndagapfa iki gihe. Kwa nde? Kwa Karisita, sibyo? Wakira. Ariko uraramuka unkoze. Turashize noneho. Ubwo ntabwo ushaka. Ntabwo nshaka. Iki kintu nakirira. Kubita. Nakurira. Y'abana. Dore ngigi, ngira ibintu nta modoka igura icyatanu. Yari yamaze no kunywa n'ikinini. Ubundi inzoga wanyweye nizo zakugize icyo kunywa zo kunyura. Yari yamaze no kunywa n'ikinini. Njyewe wanije nkareba. Ntabwo ufite. Sinazo mufite zo kumbwira ibyo bintu. Ese n'intera. Nayiguze mu biceri byanjye, nawe ukwiye gushaka ibiceri byawe ukigura phone yawe. Ese ntabwo tuvuga, ntabwo turi aha. Ko tuvugana se nyine uvukana na telefone. Hasi nizaho rimwe ndi buguhe ibiri. Ibibazo byo mu muziki nyine nakuze ko nabuze ibiryo. Nizaho. Aheruka gusohora filime kwibaza. OML. Okay. People who are older have more capacity. Aha, turashize noneho. Ikibazo mfite ni uko wanze kuntinya. Ubundi wabyihoreye, ubu sinayereka rero nkubwira ngo nizo ukanga wabyihoreye se. Ubundi njyewe nta na phone yawe nshaka, unanije sinanabyemera none no kugira ngo nkureme, urumva? Nta nubwo njye nabyemera, urumva? OML. Wananije man. Nirakaje kugira ngo Si kwisaranga mu ikimana nta telefone yanjye, ntabwo ni iwanjye uko wakisaranga kose nta telefone yanjye. Kandi ndi mukuru wawe. Ibyo rero biri. Ani zaguhana. Seka ari kurira abaye. Ndetse simuye n'ikintu ararubura kikankubita. Gusa si bya bigabo birirwamo twiga tukubuza ngo bireke, ukaba wabigiyemo bikaba bigukubise. Ibihe bigabo se, ntabwo muye n'ikintu kikanyirenzaho ndimo ndishyura. Bya bigabo birirwamo twiga tukubuza ibyo bigukubise, usanga bagize ibyo bumvikana bakamukorera nabi, uragikubise. Kuva ryasohoza ibyo bintu by'icyamubumbyi. Gusa ryari nko kuza ubijyamo. Data, turashize none. Ase ubundi ubwo ngubwo ndimo ndabateke, nta nubwo muri kunyumva be. Ntabwo ufite. Ariko bayo. Ubundi ubwo mwaje tukajya kumukubita ko. Uramukubise. Nase ndimo ndataka n'ababaye. Ndi mu gahinda kuko Eric yanze kunyuza phone, ariko nawe reka numva ko habaye iki. Nyine ndimo ndagenda, reba hahandi ruguru hirya yo kwa Nuza kwa Mukamana. Nari ndimo ndagenda, umuntu arantangira arankubita nyaka n'ibyo nari mfite. Ku manywa? Ku manywa nyine, nari ndi kubabwira ndimo ndabona nazi ibyo muri. Namaze no kunywa n'ikinini. Umusore isengero byizewe. Nisi ko ari Nase bitetse rero aya magara y'intuza. Njye ibi ntabwo mbyumva, ntabwo nisi. Ku manywa ninde wagukubita ubu ngubu? Ubu ninde wakwambura? Baragukubise. Nawe ubwo ndimo ndiriririshwa. Ibintu birakaze nimba basigaye. Babajwe na telefone. Ubwo rero uretse kwirengagiza kuko ushobora kuba mukubise, ntabwo umuntu yasuka amarira angana kuriya mani. Tugire ikintu dukora, dufate n'imyanzuro. Uyu mwanya dukunda biriseri kuko n'ejo bundi hano mwigeze kwinjira hano aratwiba. Ibintu nsigaye mbona biriseri. Kandi koko sha, yanu zanjye sisi bayijyanye, kandi ibintu papa yarabitubwiye ngo azane umuzamu, turavuga ngo turi abasore twisoko. Tumwereke uzongera kwinjira hano tutigeze tumuha karibu usikorere utuntu twacu. Kuba intare na gace. Umwuka mubi. Azi. People who are older have more capacity. Uwo twamuhera ujya kuri uwo muntu wamuheraho se. Kandi uzinjira hano utakomanze. Zinjira nawe sitakomanje, tukamubona muri kino gipangu. Niyo gahunda. Ni ukwita tumwica nta kintu. Njyewe ubu nanagiye no muri salo nanara. Nta n'ibindi. Ese kuko ubona twumvikanye, turumvikanye, tugiranye dialogue nziza hano hantu rwose, mfite kuri TikTok. Wowe nta Urufunguzo ruri he? Cyane wa. Haciye mu gikari. Vuba vuba. Turavuga. A few moments later. Hano dore ntibarayishyura, amezi amaze kuba oya, ararenga koko, ararenga atatu. Dore amezi ageze muri arindwi. Ahubwo se baba gute muri runo rugo? Ntabwo irondo rijya rihajya, ntabwo ujya uhabwa hano hari hasi ubundi. Kugira ngo Yamaze no kuba n'ikimwe. Kuramiza umuto narabivuze, mwe murifata mugakubita mushiki wacu, murifata mugakubita mushiki wacu, mukazana abantu bose muzana nawe. Hano habamo ibisabo, muri ibisabo. Mwe muri ibisabo turebe ziriya bifi abantu muruzuye. Iyi ngofero si yindi ya papa? Iyo bavuze ngo wicare wowe urasutama, bivuze ngo wicare urasutama. Hano uri muri toilette, icara hasi, ushyira ubuno hasi, jya vuba se. Ntabwo muri kumva umuntu arashyiramo n'udushyi. Turashize none, kandi ibyari imikino biravamo. Icara hasi neza, icara hasi, Murambike hasi. icara hasi neza. Ubu ko Icara hasi neza. Turi kuzira. Murazira iki? Icara hasi neza, iwanyu icara hasi neza. Uko ko turi kuzira iki koko? Rambura amaguru, rambura amaguru, rambura amaguru. Rambura amaguru. Urabona atari satani. Imwe mbi ndebera noneho ndagapfa iki gihe. Ma inka data, turashize none, kandi ibyari imikino None se biravamo. Ntabwo mfite. Muba muri runo rugo, muba muri runo rugo, muba muri runo rugo. None uri udusanze he? Ni ukuvuga ngo mwaje Mwebwe abakozi ba hano. Muri kwijijisha. Mwebwe abakozi ba hano. Uri kune ari kune kuneka mu Mwebwe abakozi ba hano. Kuneka ni hano, ni iwacu. Ni iwacu. Urabona atari satani. Imwe mbi ndebera noneho ndagapfa iki gihe. Muri twebwe namwe mwinjiye kugenda. Ma inka data, turashize none, kandi ibyari imikino biravamo ibindi. Ntabwo bufite. Mugomba gusobanurira icyatumye muza hano. Muri runo rugo se? Niko risi na kagoso umudugudu na mutekano babasuye, none baje kubagira inama, none mwabicaje hasi muraho mutekano. Amakuru y'umudugudu? Komera cyane. Mwaje kubasura none babicaje hasi. Tuje hano, tuje kwaka umutekano, baduha amajido, baduha ibiki byose n'ingofero. Ahubwo se ni ba nyir'urugo, ni nyir'urugo ariko? Ni abana bo mu rugo hano. Ni abana. Hamagara pana gare 6 n'ikamyo yuzuye. Ma inka data, turashize none, kandi ibyari Ni abana. Ntabwo bari babimenye mu bari. Nimba ndi mutekano ntabakubiswe gute? Pana gare 6 n'ikamyo yuzuye. Abakubise se koko? Reka turaje tukivuga, tujya kumva baduturutse inyuma, baratugaraguye hano, inkuru ziravuga, tuburana nyir'urugo. Ndababaza ati: "Se ni mwebwe ba nyir'urugo?" Ati: "Ibyo ntibibareba." Nzi ko Nyinshi hicazwa hasi. Nzi ko bagira umuco n'ikinyabupfura, byagenze uko none? Umwijima ahubwo. Mereze. Niko. Mereze Oya. ibyansi. Nimubasabe imbabazi. Icazwa, mwicazwa hasi sha. Nimubasabe Pana gare imbabazi. 6 n'amapingu bazana. Nimubasabe imbabazi. Nyir'urugo ariko? Isiko niba ari isiko, niba ari na sokuru. Mugize kuba mumaze amezi 7 mutaratanga umutekano, mugize no kuza kwinjira mudukubita, muduhondagura. Turi ingoma z'abakorosi? Barihe, barihe? Dore ibigofero do. Elisi, Ngo nimubasabe turi ba imbabazi. nyir'urugo. Muduhamagara, hamagara pana gare 6. Oya, Ntabwo byemeye 6. Mugire imbabazi, ni abana, ntabwo bari babizi. Nyir'urugo Bagize yambara. ngo ni abajura. Nyir'urugo yambara. Abana, icyana wabonye, icyana kigira urutwe rungana gutya. Yari yamaze no kunywa n'ikinini.